tiktok.com n'umuvu TV online reka twongere tubasuhuza cyane turabakunda cyane muri Amerika muradukurikira turabizi iburayi murahari muri Afrika mu bihugu bitandukanye turabizi ko mudukunda cyane tugenda tubibonera muri comments muduha mutubwira muti mu bigenze gutya kugira ngo ibiganiro muduha birusheho kunoga turabakunda cyane rero twongeye twagarutse turabakunda cyane kuri iyo shuro ngira ngo murabizi ko mu minsi ishize ku itariki ya 30 kuri mata nibwo inama y'abaminisitiri idasanzwe yateranye yemeza isubukurwa ry'ibikorwa bimwe na bimwe hari hashize iminsi irenga hafi 30 abanyarwanda bicaye mu rugo muri gahunda ya guma mu rugo ariko nk'abayobozi baturebera babona hari ibikorwa bikwiye gusubukurwa kugira ngo ubukungu bwongere bwiyubake ndetse n'abanyarwanda bari gukomeza kwicwa n'inzara bari mu rugo rero kuri iyo nshuro turagaruka ku bikorwa bitasubukuwe icyo gihe harimo abatwara abantu kuri moto bazwi nk'abamotari harimo utubari harimo isengero harimo amakwe n'ibindi bitemere guhita bifungura kugira ngo nabyo bikomeze imirimo ariko kuri iyo nshuro tugiye kwita cyane ku bamotari abamotari ni bamwe mu bantu cyane bakunze kuvuga bati natwe twari dukwiriye gukora twari dukwiriye gusubira mu muhanda kugira ngo natwe twongere dutunge imiryango yacu kuri iyo nshuro uyu munsi hategerejwe umwanzuro cyangwa se wongera hategerejwe cyane ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kugira ngo abamotari bamenye niba nabo ejo barajya mu kazi cyangwa se utubari tumenye niba turi busubukurwe bityo tugiye kuganira n'abamotari bamwe muri bo bari mu mago yabo bicaye bategereje rwose radiri ku gutwi kugira ngo bamenye ngo ese ejo turajya mu kazi ejo turongera dusubukure imirimo nubwo hari icyorezo ariko bagenda bagaragaza impamvu zitandukanye cyangwa se uburyo byakorwa kugira ngo nabo basubire mu kazi ni muri urwo rwego tugiye kuganira kugira ngo batubwire uko biteze umwanzuro wa none batubwire ubuzima bari bamaze n'iminsi uko bari babayeho imiryango yabo yari ibayeho gute ndetse banatubwire ese amakoperative yabo bafite cyangwa se ngira ngo bafite koperative ku rwego rw'igihugu irebereye abamotari hari ikintu babafashije muri ibi bihe turagira ngo tuganire rero kuri kamera y'umubavu TV online noneho batubwire mbese ukuntu bategereje ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba watangira utwibwira amakuru urakomeye uri umumotari ukorera ahagana hehe nkorera Remera Nyabisindu niho ntuye hano muri wowe moto yawe wariparitse mu rugo ryari se ukimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda aho uvuze ukuri nkimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda nibwo nayiparitse kuva icyo gihe se amezi abiri agiye gushyira ubuzima bumeze buti nawe urabyumva ubuzima burakakaye narimbayeho kubera moto naryaga ari uko natwaye moto bararumva mu gihe moto bari bayihagaritse bumva kurya nyine byari intambara ufite umuryango niki se ufite umudamu nta mudamu ufite uri umusore umuntu ashobora kumva uri umusore akavuga ati burya ubuzima bw'umusore buroroshye ashobora kubyirinda aza akaryama si kimwe n'abafite umuryango wowe ubuzima bwakugoye gutse nyine nawe urabyumva mu gihe nabaga ari uko natwaye moto iryo rindazi naribona kuko nyine nakoze mu gihe akazi kari kahagaze iryo rindazi urumva nawe kuribona gute tubwize ukuri utubwire turabona uri umusore umeze neza uhagaze bwuma waryaga iki duha ishusho y'ukuntu imibereho yari imeze aya nta bwuma ure kureba inyuma imbere ni igisenze cye imbere bimeze bite yarangiye nta kintu mu nda ahubwo igifu kihora cyanditse febu kubera ko naryaga ari uko natwaye iyo moto ese wenda ibyemezo bikimara gusohoka ko mutari bujye mu muhanda wenda ntabwo waba wari warizigamye ngo uvuge uti nubwo bigenze gutya ariko hari akantu mfite kuri konti kagiye kumfasha reka ubwenge ahubwo ubu nibwo yenda nabumenye ubundi kuba akazi kanjye kahora gahora banze ko nkora uyu munsi n'ejo nkazakora gutyo ibi ntabwo nari mbizi ko bizaba ubwo bivuze ngo waba warakoreraga icumi byawe ukavuga uti n'ejo ni umunsi ejo nzabona nde ahubwo wagira ngo twarabanaga iryanjye ryararaga mu nda mbese uwahakubisemo ni uko nguko bimeze ahubwo rwose ahangaha umuntu yahamenyeye ubwenge uti umuntu yahamenyeye ubwenge none se muri iyi minsi wenda mu minsi ishize hari ibikorwa bimwe na bimwe byasubukuye abamotari ni bamwe mu bantu batahise bemererwa gusubira mu muhanda
mwabyakiriye mute mbere yuko wenda tuza kuza kuri uyu munsi dutegereje ibindi byemezo icyo gihe mwebwe mudakomorerwa mwabyakiriye mute ahubwo ngo twabyakiriye nabi ahubwo usibye no kubyakira byaradutunguye kuko bitewe n'ukuntu twebwe mu bantu bose twebwe banze kuturekura kandi n'ubundi ntabwo twebwe amatara ari twe bantu twegerana n'abantu kenshi kurusha n'abandi bose uhereye nko ku masaro aho ngaho ku bafunda abo bubaka n'ibiki byose no mu masoko abo bose ni abantu bakora ari uko begeranye rero ndumva ahubwo hariya ahantu bari bakwiye kuduhora kuri buri wese n'abamutaye n'ubundi wenda bakadutegeka wenda izo kasike duwa ngo dukoranaho ku makasike tukazireka umugenzi akajya twishyura akoresheje mobile money uravuga uti kasike tukazireka ariko ngira ngo ni nk'umumotari uzi umumaro wa kasike kasike irinda umuntu kuba yakora impanuka akaba yakwangirika bikomeye urumva abamotari bari muri uyu mujyi kasike iramutse umuntu atayambaye urumva nta mpungenge zaba zihari z'ubuzima bw'abantu mutwaye ubuvanga impungenge nyine ntizabura ariko mu buryo bwo kureba impande zombi cyaba itise izo kasike nubwo bazirekeraho wenda abagenzi bakajya baba bambaye ga wenda n'iyo kasike akoraho n'uwo mumotari akayikoraho akayifata yambaye ga yaza kuyiguha akayiguha nyine nawe ubwo urumva waba wambaye ga n'undi mugenzi nyine akaza kuza nawe ayambaye noneho ariko natwe tukareba ukuntu twaba kuko natwe ubungubu nta kintu baduhaye kandi twe ntitwatubiye mu kazi nta kintu ntibigeze badutekerezaho turi aho nyine natwe byaradutanze tugaruke kuri icyo ngicyo uti nta kintu baduhaye hari inkunga leta yatanze zigera mu masibo yose nanjye ubwanjye yangezeho wowe nta yakugezeho ahubwo igitangaza ni kimwe iyo nkunga uvuga ijya kuza bavuze yuko nta mumotari wemerewe kuyifata wajyaga no mu isibo bagusoma cyangwa uri umumotari bakavuga ati we ntiwemerewe kubifata amakoperative yanyu yarabafashije mwe mufite amafaranga kandi mu by'ukuri ayo makoperative nta kintu yigeze atumarira ahubwo nkamwe mugera hejuru iriya kure kurusha twebwe mugomba kutuvuganira tukareba natwe ukuntu wagiye mu isibo baragukumira bati koperative yanyu yarabafashije ugusoma ukasanga ni motari bagusubizaga inyuma bavuga ati kuko amakuru bari bafite nayo yuko ngo abamotari bafashijwe bahawe ubwasisi kandi ubwo bwasisi ntabwo twigeze tubona none iyo nkuru yo kuvuga ngo abamotari barafashijwe n'amakoperative yabo yazanye igihuha cyangwa byagenze gute wowe ntago byakugezeho natwe aho twari turi mu mazu twabyumvise gutyo ubwo nyine kuri twe byabaye bihuha kuko ubwo bufasha ntabwo twabonye kuki mutegereye abayobozi banyu ngo mubabaze muti inkunga mwatugeneye ko itatugeraho iri hehe hariyo mwegereye abayobozi twari kubegera gutyo tutari kuva mu ngo uwo wahamagaraga ko yakubwira ngo babirimo abandi ugasaba telefone bazikuyeho nta kundi nyine twari kubigenza bivuze ngo kugeza ubu ngubu nta nkunga yaturutse mu makoperative yanyu wigeze ubona reka ngo tubaye ku bw'abaturanyi nta nkunga nta keretse wenda nimba hari abandi bayibonye ariko njye ntawe nabonye ngira ngo tugaruke uwahamagara na perezida wanyu bakuriye ku rwego rw'igihugu yavuga ko iyo nkunga itatanzwe itaragezeho keretse umuhamagaye nk'ubutwe cyangwa yenda ibi bihe byavuyemo bakaduteranyiriza nk'ahantu twese nawe ahari agasoba akavugira imbere y'abantu uburyo ki iyo nkunga yayitanze twese tukagira uburyo ki twisobanura yenda ubwo wasa harimo abayibonye ariko ntabwo bivuze ko bose bayibonye nk'uwo ntawe nabonye wari uvuze uti twarabahamagaraga bakatubwira ati tubirimo kugeza na n'ubu ngubu uwo muvugishije ababwira ko akibirimo ko guma mu rugo isa n'iyashyizweho akadomo kugeza ubu ngubu impamvu byacitse n'intege hari itangazo ryaciye kuri radiyo nyine rivuga ngo abamotari bose ngo bahawe ubwasisi ngo nta kibazo bafite ni nacyo gituma nyine wajyaga gufata iyo nkunga ya leta uri umumotari na minisitiri yigeze gucishaho itangazo rivuga ngo abamotari ngo n'abayobozi b'amakoperative amwe n'amwe ntibemerewe gufata ku iyi nkunga bo bafite ubwasisi ubwo rero urumva aho hantu niho hantu twaririjwe byarangiye gute nyine ubwo ntakongera guhamagara nyine kuko n'ubundi n'igihugu cyari kibizi ko twahawe ishusho yari uko mwese mwakiriye inkunga none
niki usaba abayobozi banyu bayobora amakoperative yanyu y'abamotari baba bo mu byiciro bitandukanye no kugera ku rwego rw'igihugu ubango cyo tubasaba abantu bateyobora amafaranga yacu dutanga buri kwezi n'imisanzu n'imisoro n'iki nk'uko babizi yuko twebwe tutemerewe kujya mu kazi bari bakwiye kureba ukuntu badutekerezaho bakagira icyo badufasha natwe tukareba ukuntu twabaho kuko ntabwo byoroshye ngira ngo tugaruke kuri uyu munsi ni ku itariki 18 ngira ngo ibyumweru bibiri byatanzwe kugira ngo amabwiriza mashya yubahirizwe hirindwa icyorezo cya COVID-19 ibyumweru bibiri byashize none kuko amabwiriza mashya yatangiye kubahirizwa ku itariki enye z'uku kwezi bivuze ngo ibyumweru bibiri birashize abamotari utubari n'insengero n'amakuru biri mu bintu bitegerejwe kumenya niba nabyo birongera gusubukurwa wowe witeguye uwuhe mwanzuro ahubwo njyewe wa byumweru bibiri bari bavuze keze mba narabaze nabi kuri njye nari naraye nanavanze amavuta nari nzi ko ubundi ubu ntabwo ubu mbonye numva ko njye nari kuba nagiye mu kazi wari witeguye ko nyine ku wa mbere urazinze kujya mu kazi kandi nazihanaguye navuga nti bunyine ahangaha imana iturambitseho ibiganza ahubwo nashidutse nateze amatwi radiyo ntegereze ibyo atangaza igihe ari busohokere ahubwo menya barabyibagije bashobora kuba bazi ko abantu bose badufunguriye ahubwo nk'amwe mu bibutsi mubabwiye ko hari abantu basigaye batari gukora muhere ku bamotari ariko ntabwo tubibutsa kuko barabizirikana iminsi navuge ko iminsi 14 yashize none ku itariki 18 kuko ku muntu wabaze neza ibyemezo bishya byatangiye gukurikiza ku itariki enye bivuze ngo none kuri 18 by'iminsi 14 yashize nakubazaga nti witeguye uwuhe mwanzuro nyine nubwo warayitegereje ugaheba ariko none mu gihe byaramuka urumva witeguye uwuhe mwanzuro urumva witeguye ko ejo ku wa kabiri ujya mu kazi ntabwo gukubeshya kuri njye w'akazi ndakiteguye kuko iki cyorezo nubwo kikiri mu rwanda ariko amakuru mfite ni uko amahirwe menshi ni uko akiri gucika kuko amahirwe ahari ni uko hari kurwara bake hagakira benshi kandi n'ubundi hashize ibyo byumweru bibiri bararekuye abantu urumva rero iyo kigihari kirekire ubu abantu ntabwo baba bari kugabanuka mu kwandura ahubwo baba bari kwiyongera nubwo kiri kugabanuka ariko ntabwo twahita twirara ngo turekure abantu ngira ngo impamvu abamotari batahise bakomorerwa ni bamwe mu bantu bavuga ko bigoranye kugira ngo utware umugenzi mudakoranyeho ku bwawe urumva hakorwa iki kugira ngo umugenzi utwaye atekane nawe utekane mwirinde icyorezo cya COVID-19 ubwanjye ngomba umumotari agomba kuba yambaye ga umugenzi wanga kwishyure agakoresha mobile money ku buryo nta hantu imibiri yanyu iri buhurire mukoranaho kasike n'ubundi nk'uko bajya kudufunga bari bategetse abagenzi buri mugenzi akaba yambaye agapfukamunwa yambaye n'agatambaro mu mutwe cyangwa se n'ako gatambaro ubwo karorera byibuze akaba yambaye agapfukamunwa turagushimiye cyane sawa murakoze kugira ngo dukomeze kuganira n'abamotari batandukanye kugira ngo tumenye uburyo biteguye ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba ngira ngo murabizi ko abamotari ni bamwe mu bantu batahise bakomorerwa kujya mu mirimo ngira ngo bategereje cyane kumenya ese ejo ku wa kabiri natwe turajya mu kazi ngira ngo ni muri urwo rwego turi kuganira nabo kugira ngo tumenye uko biteguye niba moto bamwe batubwiye bati ubu ngubu moto nayogeje dikasike nayihanaguye ati na jire nayifuze ni muri urwo rwego turi kugenda tuganira nabo kugira ngo tumenye ese biteguye gute ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba kugira ngo nabo bamenye niba imirimo yabo yongera gusubukurwa reka tuganire n'uyu nawe atangire atwibwira
nitwa Peter ndo mu motari niko kazi kanjye ku muryango umugore n'umwana umwe kuva aya mabwiriza ya leta yose twagerageje kuyakurikiza tunagenda dutekereza ku bintu byinshi by'ubuzima bwacu ukuntu tubayeho kandi dufite ubuyobozi butubereye ubwo rero ejo bundi tugiye kumva twumva barekuye mu nzego zimwe na zimwe z'abaturage bajya mu kazi twe baratureka turasigara ariko natwe dusigara dufite icyizere cy'uko ejo cyangwa ejo bundi baturekura tukajya mu mirimo yacu ku bw'iyo mpamvu rero nkamwe mwabasha kutuvugira mukageza ijwi ryanyu aho ryumvikana kurusha twebwe turi hasi mwatuvuganira nawe twebwe natwe turababaye cyane uravuze uti ngiye mfite umuryango mu by'ukuri muri ibi bihe hafi amezi abiri umuryango wawe wari ubayeho gute nawe urabyumva niba akazi kawe kandi gahagaze niba waryaga ikiro cy'igitoki uri mu kazi ndeje urumva ko niba akazi kahagaze urarya inoti urumva niba ngiye ndi umugabo umugore n'umwana twaryaga ikiro kikaduhaza ubwo tukaba tugiye kurwanira inusu nawe urabyumva ko ari ibibazo hari ibyo mugenzi wawe yakomoje bavuga ati twebwe nta nkunga ya leta twabonye kuko ntitwari twemerewe no kuyifata wowe nawe ntayakugezeho none turumva twayifata gute kandi twese ikibazo cyari kimwe niba twese turi motari ni ukuvuga ngo iyo nkunga kandi amakoperative akaba baravuze ko abamotari babahaye ubwasisi ntabwo byari gukunda ko dufata ku nkunga ya leta bivuze ngo ari iya leta niba yibonye niyo ngiyo byavuzwe ko mwagenewe n'amakoperative yanyu nayo ntawe wabonye iyo amakoperative ntitwabibonye nta n'igitekerezo cyacu dufite ntitukinayikeneye ahubwo dukeneye ko leta ubwayo yadutekereza reka turekura natwe tukajya mu kazi kuko nshyize muri logike nk'umukwafero ukuntu yogosha umukiriya ubu ntiyamwogosha atamukozeho ndareba nkabona imbogamizi zihari ku mumotari ziruta iz'umukwaferi wogosha umukiriya kuko niba atakogosha atagukozeho njye umumotari ntabwo ndi butware umugenzi kubera yankozeho ndamuhereza kasike bibaye byiza nuko umugenzi yaza yambaye ga nanjye nzambaye no kwishyura akanyishyura kuri mobayiro mani naho iby'imfashanyo byo izo nkunga za leta ejo bundi nibwo twumvishe bavuga ngo bagiye gukora lisiti y'abamotari n'abandi bantu batasubijwe mu kazi babagenera ibyo kurya ibyo byo twarabibonye ariko se niba twarabibonye twarashimiye n'ibyo ariko se wambwira ute uburyo wafata ibiro bibiri by'ibishyimbo n'ibiro bibiri by'akawunga ukabirya ibyumweru bibiri byaguhaza nawe ushyira muri logika nk'umuntu byagutunga none wowe witeze iki urumva witeguye kujya mu kazi nawe urumva ufite icyizere ko ejo kuwa kabiri nawe usubira mu kazi nakwishima cyane kandi sinanaryama naba ni nko kuvuka bwa kabiri bibaye byiza nuko bavuga ati murakomorewe musubiye mu kazi kanyu amabwiriza bazaduha twiteguye kuyakira neza tukayakira na maboko yombi turagushimiye cyane murakoze turanazifotoraho ngaho ziri urazifotoraho ziri ntizisohoye byavuga ko twazisohoye hanze mwasize mu ntera sari reba nkamwe ukuntu muhagaze ona hano korona yahaba harimo umuntu ariko aho wemerewe kudashyiramo intera ni mu gitanda ariko hano mugomba kuyishyiramo mushyiremo intera polisi itabajyana nshuti bakunzi b'umubavu doti komu n'umubavu tivi onurayini reka twongere tubasuhuza cyane turabakunda cyane muri amerika muradukurikira turabizi i burayi murahari muri afurika mu bihugu bitandukanye turabizi ko mudukunda cyane tugenda tubibonera muri komenti muduha
mutubwira muti mu bigenze gutya kugira ngo ibiganiro muduha birusheho kunoga turabakunda cyane rero twongeye twagarutse turabakunda cyane kuri iyo shuro ngira ngo murabizi ko mu minsi ishize ku itariki ya 30 kuri mata nubwo inama y'abaminisitiri idasanzwe yateranye yemeza isubukurwa ry'ibikorwa bimwe na bimwe hari hashize iminsi irenga hafi 30 abanyarwanda bicaye mu rugo muri gahunda ya guma mu rugo ariko nk'abayobozi batureberera babona hari ibikorwa bikwiye gusubukurwa kugira ngo ubukungu bwongere bwiyubake ndetse n'abanyarwanda bari gukomeza kwicwa n'inzara bari mu rugo rero kuri iyo nshuro turagaruka ku bikorwa bitasubukuwe icyo gihe harimo abatwara abantu kuri moto bazwi nk'abamotari harimo utubari harimo insengero harimo amakwe n'ibindi bitemerewe guhita bifungura kugira ngo nabyo bikomeze imirimo ariko kuri iyo nshuro tugiye kwita cyane ku bamotari abamotari ni bamwe mu bantu cyane bakunze kuvuga bati natwe twari dukwiriye gukora twari dukwiriye gusubira mu muhanda kugira ngo natwe twongere dutunge imiryango yacu kuri iyo nshuro uyu munsi hategerejwe umwanzuro cyangwa se wongera hategerejwe cyane ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kugira ngo abamotari bamenye niba nabo ejo barajya mu kazi cyangwa se utubari tumenye niba turi busubukurwe bityo tugiye kuganira n'abamotari bamwe muri bo bari mu mago yabo bicaye bategereje rwose radiri ku gutwi kugira ngo bamenye ngo ese ejo turajya mu kazi ejo turongera dusubukure imirimo nubwo hari icyorezo ariko bagenda bagaragaza impamvu zitandukanye cyangwa se uburyo byakorwa kugira ngo nabo basubire mu kazi ni muri urwo rwego tugiye kuganira kugira ngo batubwire uko biteze umwanzuro wa none batubwire ubuzima bari bamaze n'iminsi uko bari babayeho imiryango yabo yari ibayeho gute ndetse banatubwire ese amakoperative yabo bafite cyangwa se ngira ngo bafite koperative ku rwego rw'igihugu irebereye abamotari hari ikintu babafashije muri ibi bihe turagira ngo tuganire rero kuri kamera y'umubavu TV online noneho batubwire mbese ukuntu bategereje ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba watangira utwibwira amakuru urakomeye uri umumotari ukorera ahagana hehe nkorera Remera Nyabisindu niho ntuye hano muri wowe moto yawe wari iparitse mu rugo ryari se ukimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda aho uvuze ukuri nkimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda nibwo nayiparitse kuva icyo gihe se amezi abiri agiye gushyira ubuzima bumeze bute nawe urabyumva ubuzima burakakaye nari mbayeho kubera moto naryaga ari uko natwaye moto bararumva mu gihe moto bari bayihagaritse bumva kurya nyine byari nk'intambara ufite umuryango niki se ufite umudamu nta mudamu ufite uri umusore umuntu ashobora kumva uri umusore akavuga ati burya ubuzima bw'umusore buroroshye ashobora kurya irindazi akaryama si kimwe n'abafite umuryango wowe ubuzima bwakugoye gute nyine nawe urabyumva mu gihe nabaga ari uko natwaye moto iryo rindazi naribona kuko nyine nakoze mu gihe akazi kari kahagaze iryo rindazi urumva nawe kuribona gute tubwize ukuri utubwire turabona uri umusore umeze neza uhagaze bwuma waryaga iki duha ishusho y'ukuntu imibereho yari imeze aya nta bwuma ure kureba inyuma imbere ni igisenze cye imbere bimeze bite yarangiye nta kintu mu nda ahubwo igifu kihora cyanditse febure kubera ko naryaga ari uko natwaye iyo moto ese wenda ibyemezo bikimara gusohoka ko mutari bujye mu muhanda wenda ntabwo waba wari warizigamye ngo uvuge uti nubwo bigenze gutya ariko hari akantu mfite kuri konti kagiye kumfasha reka ubwenge ahubwo ubu nibwo yenda nabumenye ubundi kuba akazi kanjye kahora gahora wanze ko nkora uyu munsi n'ejo nkazakora gutyo ibi ntabwo nari mbizi ko bizaba ubwo bivuze ngo waba warakoreraga icumi byawe ukavuga uti n'ejo ni umunsi ejo nzabona nde ahubwo wagira ngo twara abana iryanjye ryararaga mu nda mbese uwahakubise ni uko nguko bimeze ahubwo rwose ahangaha umuntu yahamenye ubwenge uti umuntu yahamenye ubwenge none se muri iyi minsi wenda mu minsi ishize hari ibikorwa bimwe na bimwe byasubukuye abamotari ni bamwe mu bantu batahise bemererwa gusubira mu muhanda mwabyakiriye mute mbere y'uko wenda tuza kuza kuri uyu munsi dutegereje ibindi byemezo icyo gihe mwebwe mudakomorerwa mwabyakiriye mute ahubwo twabyakiriye nabi ahubwo usibye no kubyakira byaradutunguye kuko bitewe n'ukuntu twebwe mu bantu bose
twebwe banze kuturekura kandi nubundi ntago twebwe amutarari twe bantu twegerana n'abantu kenshi kurusha n'abandi bose uhereye nko ku masaro aho ngaho kubafunda bo bubaka n'ibiki byose no mu masoko abo bose ni abantu bakora ruko begeranye rero ndumva ahubwo hari ahantu bari bakwiye kuduhora kuri buri wese n'abamutaye n'ubundi wenda bakadutegeka wenda izo kasike duwa ngo dukoranaho ku makasike tukazireka umugenzi akajya twishyura akoresheje mobile money uravuga uti kasike tukazireka ariko ngira ngo ni nk'umumotari uzi umumaro wa kasike kasike irinda umuntu kuba yakora impanuka akaba yakwangirika bikomeye urumva abamotari bari muri uyu mujyi kasike iramutse umuntu atayambaye urumva nta mpungenge zaba zihari z'ubuzima bw'abantu mutwaye ubuvuga ngo impungenge nyine ntizabura ariko mu buryo bwo kureba impande zombi cyaba itise izo kasike nubwo bazirekeraho wenda abagenzi bakajya baba bambaye ga wenda n'iyo kasike akoraho n'uwo mumotari akayikoraho akayifata yambaye ga yaza kuyiguha akayiguha nyine nawe ubwo urumva waba wambaye ga n'undi mugenzi nyine akaza kuza nawe ayambaye noneho ariko natwe tukareba ukuntu twaba kuko natwe ubu ngubu nta kintu baduhaye kandi twe ntitwatubiye mu kazi nta kintu ntibigeze badutekerezaho turi aho nyine natwe byaraducanze tugaruke kuri icyo ngicyo uti nta kintu baduhaye hari inkunga leta yatanze zigera mu masibo yose nanjye ubwanjye yangezeho wowe ntayakugezeho ahubwo igitangaza ni kimwe iyo nkunga uvuga ijya kuza bavuze yuko nta mumotari wemerewe kuyifata wajyaga no mu isibo bagusomaga cyangwa uri umumotari bakavuga ati we ntiwemerewe kubifata amakoperative yanyu yarabafashije mwe mufite amafaranga kandi mu by'ukuri ayo makoperative nta kintu yigeze atumarira ahubwo nkamwe mugera hejuru iriya kure kurusha twebwe mugomba kutuvuganira tukareba natwe ukuntu wagiye mu isibo baragukumira bati koperative yanyu yarabafashije ugusoma ukasanga ni motari bagusubizaga inyuma bavuga ati kuko amakuru bari bafite nayo yuko ngo abamotari bafashijwe bahawe ubwasisi kandi ubwo bwasisi ntabwo twigeze tubona none iyo nkuru yo kuvuga ngo abamotari barafashijwe n'amakoperative yabo yazanye igihuha cyangwa byagenze gute wowe ntago byakugezeho natwe twari turi mu mazu twabyumvise gutyo ubwo nyine kuri twe byabaye bihuha kuko ubwo bufasha ntabwo twabonye kuki mutegereye abayobozi banyu ngo mubabaze muti inkunga mwatugeneye ko itatugeraho iri hehe hariyo mwegereye abayobozi twari kubegera gutyo tutari kuva mu ngo uwo wahamagaraga ko yakubwira ngo babirimo abandi ugasaba telefone bazikuyeho nta kundi nyine twari kubigenza bivuze ngo kugeza ubu ngubu nta nkunga yaturutse mu makoperative yanyu wigeze ubona reka ngo tubare ku bw'abaturanyi nta nkunga nta keretse wenda nimba hari abandi bayibonye ariko njye ntawe nabonye ngira ngo tugaruke uwahamagara na perezida wanyu bakuriye ku rwego rw'igihugu yavuga ko iyo nkunga itatanzwe itarageze keretse umuhamagaye nk'ubu twe cyangwa wenda ibi bihe byavuyemo bakaduteranyiriza nk'ahantu twese nawe ahari agasoba akavugira imbere y'abantu uburyo cy'iyo nkunga yayitanze twese tukagira uburyo cy'itwisobanura yenda ubwo harimo abayibonye ariko ntabwo bivuze ko bose bayibonye nk'uwo nawe nabonye wari uvuze uti twarabahamagaraga bakatubwira ati tubirimo kugeza na n'ubu ngubu uwo muvugishije ababwira ko akibirimo ko guma mu rugo isa n'iyashyizweho akadomo kugeza ubu ngubu impamvu byacitse n'intege hari itangazo ryaciye kuri radiyo nyine rivuga ngo abamotari bose ngo bahawe ubwasisi ngo nta kibazo bafite ni nacyo gituma nyine wajyaga gufata iyo nkunga ya leta uri umumotari na minisitiri yigeze gucishaho itangazo rivuga ngo abamotari ngo n'abayobozi b'amakoperative amwe n'amwe ntibemerewe gufata ku iyi nkunga bo bafite ubwasisi ubwo rero urumva aho hantu niho hantu twaririjwe byarangiye gute nyine ubwo ntakongera guhamagara nyine kuko n'ubundi n'igihugu cyari kibizi ko twahawe ishusho yari uko mwese mwakiriye inkunga none ni iki usaba abayobozi banyu bayobora amakoperative yanyu y'abamotari baba bo mu byiciro bitandukanye no kugera ku rwego rw'igihugu vuba ngo cyo tubasaba nk'abantu batuyobora amafaranga yacu dutanga buri kwezi n'imisanzu n'imisoro n'iki
nkuko babizi uko twebwe tutemerewe kujya mu kazi bari bakwiye kureba ukuntu badutekerezaho bakagira icyo badufasha natwe tukareba ukuntu twabaho kuko ntabwo byoroshye ngira ngo tugaruke kuri uyu munsi ni ku itariki 18 ngira ngo ibyumweru bibiri byatanzwe kugira ngo amabwiriza mashya yubahirizwe hirindwa icyorezo cya COVID-19 ibyumweru bibiri byashize none kuko amabwiriza mashya yatangiye kubahirizwa ku itariki enye z'uku kwezi bivuze ngo ibyumweru birashize abamotari utubari n'insengero n'amakwe biri mu bintu bitegerejwe kumenya niba nabyo birongera gusubukurwa wowe witeguye uwo mwanzuro ahubwo njyewe wa byumweru bibiri bari bavuze keze mba narabaze nabi kuri njye nari naraye nanavanze amavuta nari nzi ko ubundi ubu ntabwo ubu mbonye numva ko njye nari kuba nagiye mu kazi ubu wari witeguye ko nyine ku wa mbere urazinduka ujya mu kazi hasi kare nazihanaguye navuga nti ubu nyine ahangaha imana turambitseho ibiganza ahubwo nashidutse nateze amatwi radiyo ntegereza iryo tangazo ryari busohokere ahubwo menya barabyibagije bashobora kuba bazi ko abantu bose badufunguriye ahubwo nkamwe mu bibutsi mubabwiye ko hari abantu basigaye batari gukora muhere ku bamotari ariko ntabwo tubibutsa kuko barabizirikana iminsi nakubwiye ko iminsi 14 yashize none ku itariki 18 kuko ku muntu wabaze neza ibyemezo bishya byatangiye gukurikiza ku itariki enye bivuze ngo none kuri 18 iby'iminsi 14 yashize nakubazaga nti witeguye uwuhe mwanzuro nyine nubwo warawutegereje ugaheba ariko none mu gihe byaramuka urumva witeguye uwuhe mwanzuro urumva witeguye ko ejo ku wa kabiri ujya mu kazi ntabwo kukubeshya kuri njyewe akazi ndakiteguye kuko iki cyorezo nubwo kikiri mu rwanda ariko amakuru mfite ni uko amahirwe menshi ni uko akiri gucika kuko amahirwe ahari ni uko hari kurwara bake hagakira benshi kandi n'ubundi hashize ibyo byumweru bibiri bararekuye abantu urumva rero iyo kigihari kirekire ubu abantu ntabwo baba bari kugabanuka mu kwandura ahubwo baba bari kwiyongera nubwo kiri kugabanuka ariko ntabwo twahita twirara ngo turekure abantu ngira ngo impamvu abamotari batahise bakomorerwa ni bamwe mu bantu bavuga ko bigoranye kugira ngo utware umugenzi mudakoranyeho ku bwawe urumva hakorwa iki kugira ngo umugenzi utwaye atekane nawe utekane mwirinde icyorezo cya COVID-19 ku bwanjye ngomba umumotari agomba kuba yambaye ga umugenzi wanga kwishyure agakoresha mobile money ku buryo nta hantu imibiri yanyu iri buhurira mukoranaho kasike n'ubundi nk'uko bajya kudufunga bari bategetse abagenzi buri mugenzi akaba yambaye agapfukamunwa yambaye n'agatambaro mu mutwe cyangwa se n'ako gatambaro ubwo karorera byibuze akaba yambaye agapfukamunwa turagushimiye cyane sawa murakoze kugira ngo dukomeze kuganira n'abamotari batandukanye kugira ngo tumenye uburyo biteguye ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba ngira ngo murabizi ko abamotari ni bamwe mu bantu batahise bakomorerwa kujya mu mirimo ngira ngo bategereje cyane kumenya ese ejo ku wa kabiri natwe turajya mu kazi ngira ngo ni muri urwo rwego turi kuganira nabo kugira ngo tumenye uko biteguye niba moto bamwe batubwiye bati ubu ngubu moto nayogeje dikasike nayihanaguye ati na jire nayifuze ni muri urwo rwego turi kugenda tuganira nabo kugira ngo tumenye ese biteguye gute ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba kugira ngo nabo bamenye niba imirimo yabo yongera gusubukurwa reka tuganire n'uyu nawe atangire atwibwira murakoze nitwa pita ndi umumotari niko kazi kanjye mfite umuryango w'umugore n'umwana umwe kuva aya mabwiriza ya leta yose twagerageje kuyakurikiza tunagenda dutekereza ku bintu byinshi by'ubuzima bwacu ukuntu tubayeho kandi dufite ubuyobozi butubereye
ubwo rero ejo bundi tugiye kumva twumva barekuye mu nzego zimwe na zimwe z'abaturage bajya mu kazi baratureka turasigara ariko natwe dusigara dufite icyizere cy'uko ejo cyangwa ejo bundi baturekura tukajya mu mirimo yacu ku bw'iyo mpamvu rero nkamwe mwabasha kutuvugira mukageza ijwi ryanyu aho ryumvikana kurusha twebwe turi hasi mwatuvuganira nawe twebwe natwe turababaye cyane uravuze uti njye mfite umuryango mu by'ukuri muri ibi bihe hafi amezi abiri umuryango wawe wari ubayeho gutya nawe urabyumva niba akazi kawe kandi gahagaze niba waryaga ikiro cy'igitoki uri mu kazi ndavuga urumva ko niba akazi kahagaze urabyinoza urumva niba njye ndi umugabo umugore n'umwana twaryaga ikiro kikaduhaza ubwo tukaba tugiye kurwanira inusu nawe urabyumva ko ari ibibazo hari ibyo mugenzi wawe yakomoje bavuga ati twebwe nta nkunga ya leta twabonye kuko ntitwari twemerewe no kuyifata wowe nawe ntayakugezeho none turumva twayifata gute kandi twese ikibazo cyari kimwe niba twese turi motari ni ukuvuga ngo iyo nkunga kandi amakoperative akaba baravuze ko abamotari babahaye ubwasisi ntabwo byari gukunda ko dufata ku nkunga ya leta bivuze ngo ari iya leta niba yibonye niyo ngiyo byavuzwe ko mwagenewe n'amakoperative yanyu nayo ntawe wabonye iyo amakoperative ntitwabibonye nta n'igitekerezo cyacu dufite ntitukinayikeneye ubwo dukeneye ko leta ubwayo yadutekereza reka turekura natwe tukajya mu kazi kuko nshyize muri logike nk'umukwafero ukuntu yogosha umukiriya ubu ntiyamwogosha atamukozeho ndareba nkabona imbogamizi zihari ku mumotari ziruta iz'umukwaferi wogosha umukiriya kuko niba atakogosha atagukozeho njye umumotari ntabwo ndi butware umugenzi kubera yankozeho ndamuhereza kasike bibaye byiza nuko umugenzi yaza yambaye ga nanjye nzambaye no kwishyura akanyishyura kuri mobayiro mani naho iby'imfashanyo byo izo nkunga za leta ejo bundi nibwo twumvishe bavuga ngo bagiye gukora lisiti y'abamotari n'abandi bantu batasubijwe mu kazi babagenera ibyo kurya ibyo byo twarabibonye ariko se niba twarabibonye twarashimiye n'ibyo ariko se wambwira ute uburyo wafata ibiro bibiri by'ibishyimbo n'ibiro bibiri by'akawunga ukabirya ibyumweru bibiri byaguhaza nawe ushyira muri logike nk'umuntu byagutunga none wowe witeze iki urumva witeguye kujya mu kazi nawe urumva ufite icyizere ko ejo kuwa kabiri nawe usubira mu kazi nakwishima cyane kandi sinanaryama naba ni nko kuvuka bwa kabiri bibaye byiza nuko bavuga ati murakomore musubiye mu kazi kandi amabwiriza bazaduha twiteguye kuyakira neza tukayakira na maboko yombi turagushimiye cyane murakoze turanazifotoraho ngaho ziri barazifotoraho ziri ntizisohoye byavuga ko twazisohoye hanze mwasizemo intera salive reba nkamwe ukuntu muhagaze turanahaye ona hano korona yahaba harimo umukuru ariko aho wemerewe kudashyiramo intera ni mu gitanda ariko hano mugomba kuyishyiramo mushyiremo intera polisi itabajyana nshuti bakunzi b'umubavu doti komu n'umubavu tivi onurayini reka twongere tubasuhuza cyane turabakunda cyane muri amerika muradukurikira turabizi i burayi murahari muri afurika mu bihugu bitandukanye turabizi ko mudukunda cyane tugenda tubibonera muri komenti muduha mutubwira muti mu bigenze gutya kugira ngo ibiganiro muduha birusheho kunoga turabakunda cyane rero twongeye twagarutse turabakunda cyane kuri iyo shuro ngira ngo murabizi ko mu minsi ishize ku itariki ya 30 kuri mata nibwo inama y'abaminisitiri idasanzwe yateranye yemeza isubukurwa ry'ibikorwa bimwe na bimwe hari hashize iminsi irenga hafi 30
abanyarwanda bicaye mu rugo muri gahunda ya guma mu rugo ariko nk'abayobozi baturegerera babona hari ibikorwa bikwiye gusubukurwa kugira ngo ubukungu bwongere bwiyubake ndetse n'abanyarwanda bari gukomeza kwicwa n'inzara bari mu rugo rero kuri iyo nshuro turagaruka ku bikorwa bitasubukuwe icyo gihe harimo abatwara abantu kuri moto bazwi nk'abamotari harimo utubari harimo insengero harimo amakwe n'ibindi bitemerewe guhita bifungura kugira ngo nabyo bikomeze imirimo ariko kuri iyo nshuro tugiye kwita cyane ku bamotari abamotari ni bamwe mu bantu cyane bakunze kuvuga bati natwe twari dukwiriye gukora twari dukwiriye gusubira mu muhanda kugira ngo natwe twongere dutunge imiryango yacu kuri iyo nshuro uyu munsi hategerejwe umwanzuro cyangwa se wongeye hategerejwe cyane ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kugira ngo abamotari bamenye niba nabo ejo barajya mu kazi cyangwa se utubari tumenye niba turi busubukurwe bityo tugiye kuganira n'abamotari bamwe muri bo bari mu mago yabo bicaye bategereje rwose radiri ku gutwi kugira ngo bamenye ngo ese ejo turajya mu kazi ejo turongera dusubukure imirimo nubwo hari icyorezo ariko bagenda bagaragaza impamvu zitandukanye cyangwa se uburyo byakorwa kugira ngo nabo basubire mu kazi ni muri urwo rwego tugiye kuganira kugira ngo batubwire uko biteze umwanzuro wa none batubwire ubuzima bari bamaze n'iminsi uko bari babayeho imiryango yabo yari ibayeho gute ndetse banatubwire ese amakoperative yabo bafite cyangwa se ngira ngo bafite koperative ku rwego rw'igihugu ireberera abamotari hari ikintu babafashije muri ibi bihe turagira ngo tuganire rero kuri kamera y'umubavu TV online noneho batubwire mbese ukuntu bategereje ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byo kuri uyu mugoroba watangira utwibwira amakuru wakomeye uri umumotari ukorera ahagana hehe nkorera Remera Nyabisindu niho ntuye hano muri wowe moto yawe wayiparitse mu rugo ryari se ukimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda aho uvuze ukuri nkimara kumva ko nta mumotari wemerewe gusubira mu muhanda nibwo nayiparitse kuva icyo gihe se amezi abiri agiye gushyira ubuzima bumeze buke nawe urabyumva ubuzima burakakaye nari mbayeho kubera moto naryaga ari uko natwaye moto bararumva mu gihe moto bari bayihagaritse bumva kurya nyine byari n'intambara ufite umuryango niki se ufite umudamu nta mudamu ufite uri umusore umuntu ashobora kumva uri umusore akavuga ati burya ubuzima bw'umusore buroroshye ashobora kurya irindazi akaryama si kimwe n'abafite umuryango wowe ubuzima bwakugoye gute nyine nawe urabyumva mu gihe nabaga ari uko natwaye moto iryo rindazi naribona kuko nyine nakoze mu gihe akazi kari kahagaze iryo rindazi urumva nawe kuribona gute tubwize ukuri utubwire turabona uri umusore umeze neza uhagaze bwuma waryaga iki duha ishusho y'ukuntu imibereho yari imeze aya nta bwuma uri kureba inyuma imbere ni igisenze cye imbere bimeze bite byarangiye nta kintu mu nda ahubwo igifu kihora cyanditse febure kubera ko naryaga ari uko natwaye iyo moto ese wenda ibyemezo bikimara gusohoka ko mutari bujye mu muhanda wenda ntabwo waba wari warizigamye ngo uvuge uti nubwo bigenze gute ariko hari akantu mfite kuri konti kagiye kumfasha reka reka ubwenge ahubwo ubu ni bwo yenda nabumenye ubundi kuba akazi kanjye kahora gahora wanze ko nkora uyu munsi n'ejo nkazakora gutyo ibi ntabwo nari mbizi ko bizaba ubwo bivuze ngo waba warakoreraga icumi byawe ukavuga uti n'ejo ni umunsi ejo nzabona nde ahubwo wagira ngo twarabanaga iryanjye ryararaga mu nda mbese uwahakubise ni uko nguko bimeze ahubwo rwose ahangaha umuntu yahamenye ubwenge umuntu yahamenye ubwenge none se muri iyi minsi wenda mu minsi ishize hari ibikorwa bimwe na bimwe byasubukuye abamotari ni bamwe mu bantu batahise bemererwa gusubira mu muhanda mwabyakiriye mute mbere y'uko wenda tuza kuza kuri uyu munsi dutegereje ibindi byemezo icyo gihe mwebwe mudakomorerwa mwabyakiriye mute ahubwo twabyakiriye nabi ahubwo usibye no kubyakira byaradutunguye kuko bitewe n'ukuntu twebwe mu bantu bose twebwe banze kuturekura kandi n'ubundi ntabwo twebwe abamotari ari twe bantu twegerana n'abantu kenshi kurusha n'abandi bose uhereye nko ku masaro aho ngaho ku bafunda abo bubaka n'ibiki byose no mu masoko abo bose ni abantu bakora ari uko begeranye rero ndumva ahubwo hariya hantu bari bakwiye kuduhora kuri buri wese n'abamotari n'ubundi wenda bakadutegeka
wende zo kasike duwa ngo dukora naho ku makasike tukazireka mugenza akajya twishyira akoresheje mobile money uravuga uti kasike tukazireka ariko ngira ngo ni nk'umumotari uzi umumaro wa kasike kasike irinda umuntu kuba yakora impanuka akaba yakwangirika bikomeye urumva abamotari bari muri uyu mujyi kasike iramutse umuntu atayambaye urumva nta mpungenge zaba zihari z'ubuzima bw'abantu mutwaye ubu bangi impungenge nyine ntizabura.